Turi kumwe na Jean Paul umuvugizi wa Rayon Sport mu Rubavu umugezi i Kigali. Byari bimeze gute i Rubavu ku rubanza rwa Rugwiro Herve? Nibyo koko tuvuye i Rubavu tugeze i Kigali, hari navuga ko abareyo b'i Rubavu bari bitabiriye urubanza rwa Rugwiro, ariko usibye nabo hari n'abandi bafana yaba ba PL yaba ba Kiyovu nibo nabashije kubona bagerageje kwitabira urwo rubanza. Hanini navuga ko n'abandi bafana benshi barwitabire kubera ko Rugwiro ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi, akaba n'umukinnyi w'ikipe ikunzwe mu Rwanda nka Rayon Sport. Ni umustar rero, ni ibintu byavuzwe cyane ku buryo kuba abantu barwitabira nta shiti, nta muntu wabijijinganya avuge ko habaye ikibazo, ariko igihari ni uko abantu barwitabiriye. Ikindi ni uko banabonye n'inkuru nziza, yaba twebwe nko ku ruhande rwacu nka Rayon Sport. Rugwiro ni umukinnyi w'imena kuri twebwe, ni umukinnyi tuvuga ko iyo dufite tuba duhagaze bwuma twamubura tukajegajega. Rero kuba twamubonye byadushimishije, abareyo yaba bato, abakuze ndetse n'abasaza bose nibwira ko bishimiye icyemezo cy'urukiko. Rugwiro kuba ari umukinnyi cyangwa ari n'icyamamare ntabwo bimuha uburenganzira bwo gukora icyaha kimwe n'undi munyarwanda wese, ariko navuga ko ubutabera tubushimira ko bwashishoze bugasanga Rugwiro nta cyaha afite cyatuma afungwa, bukaba bwamurekuye. Rero nk'abareyo twishimye cyane. Nari n'abatasobanukiye byagenze gute icyemezo cyafashwe ni ikihe? Habayeho kuburana kuwa kabiri, ndumva mubyibuka, ubushinjacyaha ndetse n'abunganira Rugwiro. Rero nibwira ko aho ngaho amategeko ari yakora cyane bigendanye n'ibyo abashinja n'abiregura baba batanga. Rero navuga ko urukiko rwaje gufata umwanzuro rubona ko Rugwiro arengana, hanyuma baramurekura. Navuga ko icyemezo cyafashwe kuri twebwe nka Rayon Sport twakishimiye. Kigiye gukurikira Rugwiro ari mu ameza ate wenda kweza kuri ngo kutamubonye ari mu yiheta yitegura nko gusubira mu kibuga ryari. Rugwiro ni umukinnyi ariko akaba n'umugabo, hari ahantu burya hajya umugabo ntambwe hajya. Rugwiro rero navuga ko morale arayifite, umuntu wabonye umuryango yaramaze iminsi 16 atawubona, abona abavandimwe n'inshuti yari asanzwe aziranye nabo babonana kenshi, bavugana kenshi bataherukanaga. Navuga ko icyizere cyongeye kugaruka. Nka Rayon Sport rero turaza kumuha igihe gitoya abanze aruhuke, tumufashe kuba yagarura ubwenge kugereka byite gutyo, hanyuma mu minsi mike yabo abatoza ndetse n'ubuyobozi baraza kumufasha kugaruka mu kibuga. Nibwira ko wenda uyu mukino tuzakina n'ikipe ya Gasogi atazaba hari, ariko nk'umukino wa AS Kigali birashoboka ko azaba hari kubera ko ni umukinnyi umaze kugira experience ku buryo ari tayari kuba yakora ibyo aribyo byose. Hari gahunda y'uko ashobora no kugenda ubwo mwari muri mbere y'uko mukina n'ikipe ya APR, iyi gahunda iracyahari yo kuba yabona ikipe hanze? Rugwiro ni umukinnyi mwiza, arakora cyane ku buryo uko akina hari abantu benshi bamukunda hanze ku buryo banamurambagiza. Rugwiro rero navuga ko twiteze ko ashobora kuba yagenda cyangwa bizaterwa n'uko abamushaka bameze. Navuga ko rero gahunda we tumufitiye ntabwo ari nk'iya Sarupong, ariko igihari ni uko ni umukinnyi tuzi neza ko hari, ni umukinnyi tuzi ko agiye kudukinira kandi nakomeza gukoresha imbaraga byanze bikunze bazamushaka. Ikindi ni uko ku byo yaregwaga ubu ngubu ni umwere, nta na kimwe rwose bimubangamiye ku buryo abamushaka batamubona. Wenda dusoza niwe butumwa wagenera abafana, uvuze ko hari amakipe atandukanye ari ahari n'aba Rayon Sport bose bari baje gushyigikira Rugwiro. Nibyo, umupira buriya wakakwiye kuduhuza kuruta uko dutanya. Tujye duhangana iminota 90, hanyuma nyuma y'iminota 90 tuba abavandimwe, igihe nibwo butumwa natanga. Ariko kubareyo muri rusange navuga ko nabakangurira gukomeza kuba twashyira hamwe tugashyigikira ubuyobozi, hanyuma kenda bakangurira kuza ku mukino tuzakina n'ikipe ya Gasogi ku cyumweru, bagashyigikira ikipe yireturu. Turashaka gutangira neza bitandukanye n'uko twatangiye muri fazare kugira ngo tube twakwegukana igikombe.